Ishuri ry'ubuzima. Ntukagirire ishyari abantu babi kandi ntukifuze kwifatanya nabo, kuko imitima yabo ihora itekereza gusahura, kandi iminwa yabo ihora ivuga ibyo guteza abandi ibyago. Ubwenge nibwo bwubaka urugo, kandi ubushishozi nibwo burukomeza, n'ubumenyi bukuzuza mu byumba by'imbere ibintu byose bishimishije by'agaciro kenshi. Umuntu ugaragaza ubwenge mu buryo akoresha imbaraga ze niwe mugabo nyawe, kandi ubumenyi butuma umuntu abwiza imbaraga. Ntugakwirakwize impuha, kandi ntugafatanye n'umuntu mubi ngo ube umuhamya ucura imigambi mibisha. Ntugakurikire benshi bagamije gukora nabi, kandi nutangwaho umugabo mu mpaka, ntukajye iyo benshi bagiye ngo uhamye ibinyoma ugamije kugoreka urubanza, kandi ntukabere umukene mu mpaka ze. Nuhura n'ikimasa cy'umwanzi wawe cyangwa indogobe ye yayobye, ntukabure kuyimugarurira. Ishuri ry'ubuzima.